Mukomere cyane, bakozi b'Imana, byampaye. Murakomeye. Ha, ejo bundi mperutse muri korari yanyu, nsangamo utwana tw'utudogo gusa. Musigaye mwaraguye. Ntabwo twaguye. Mwaraguye, nikoye, nta no kugaruka mu rusengero. Tuzaza. Ryari? Ha, none ntabwo muzagaruka mu rusengero, mvuge ngo ubwo narababuze? Ibintu byo gusenga wagiye ubireka. Gusenga nyine. Nese ibintu dutura Gusenga amaturo bitunga ni umuntu. Amaturo nyine turagajyaga kugira ngo umuntu abashe kubaho. Ahubwo gusenga, igihe cyo Oya. gusenga uzajya uraza kunyirebera. Aha, komera cyane. Tuza, Aha, Pasiteri. Oya. Akira urucire ngaho ubwo kantu. Iki? Akira ubwo kantu. Iki ni igiki? Oya. Soma wumve kararyoshye. Umva nkubwire, haranditswe ngo ntukagerageze Uwiteka Oya, Imana ntukajye yawe. muri ibyo. Ave. Nyine byo. Ntabwo ari uko abapasiteri dukora. Ntabwo ari uko dukora. Inkoga cyane. Ave. Icyokere nticyakwishwa wakwiye. Icyokere, Yesu yavuye mu isi ari Yesu yambaye. zuba ari hano ubu, Yesu ari hano. Hey, Yesu aba mu ntawe mitima uhari. yacu. Ntawe. Oya. Urakukunda. Oya. Ariko se Oya. pasita, ubu ntureba? Ah. Ngira ngo si imvura ntigiye kugwa. Nta Bahungu. mvura nta, ariko Yewe. Pastor, Yewe, yewe, urabizi se, imvura imaze iminsi itagwa ntigiye kugwa. Oya, ntayo. Umva mbabwire, mwe murabizi, ku wa kane mbashaka mwese mu rusengero. Oya. Iyi myitwarire muri Ntayo, natwe oya. turagushaka. Umva. Ngwino. Umva mbabwire. Ariko rwaye. Ubundi mukomere cyane. Ndekura. Urataye ku kibaba wakira. Ave mbe nigendeye. Pasiteri, pasiteri. Komera. Vipi? Jya. Vipi, vipi? Wikata Yesu ashimwe. Ahimbazwe cyane. Yesu ashimwe. Urananiranye kabisa. Baba we. Ubundi umva nkubwire, mbabwira ngo gusenga ni imibereho. Nirituye cyane. Ni iki? Nirituye icyana. Wirituye icyana? Bimwe ku cyitero. Oya, ibyo ntabwo ari byo. Jeff, komera cyane. Ndakomeye, ndakomeye bose. Tuburanye. Cyane pasiteri. Uyu ni Korali ziri kubona kugenda. urumogi rwaramwokamye. Korali. Nanjye ni inama Korali urumogi. birimo neza. Korali zimaze. Birimo neza. Ashobora kagaririmba mukanyita akadogo ngo nari kagati bishingiye. Uracyari kadogo ariko. Hajya yandi yakorera ndabaga mu amashimwe. Eh, ni amashimwe. Ha, komera cyane. Ha, ndakwemera, nsigaye nkwemera. Buriya nawe icyana byaba ari sawa. Mva cyane. Ariko iyo ni icyana ntabwo mwari biri. rwarageretse mwana, hano abakobwa bazakwica. Kwemera abahungu banjye, uko mbabwire rero, kuwa kane mwese ndashaka mu materaniro. Mu materaniro. Tugenze hasubiye songera ibyo nkorera imbere cyane. Eh, wasinze noneho se? Ha, komera. No. Ni iki ngiki koko? Mwana, murongera ucike se. Akareka tubyoroganize da ntakurabura. Ngaho tugende kwa je. Ntakada. Bagiye none se, mwari muri kwerekeza he? Munsi uyobewe. Twari turi he? Turi hano. Why are you running? Why are you running? Rero Jeff, nakumvise. musigare amahoro. Eh, nahera. Nitwa bande se? Nitwa Soraya. Soraya. No. None se wariye saa sita? Wariye. Wariye? Wariye iki? Ibijumba. Ibijumba. Bose ni kimwe. Ibyo ngibi nibyo utangiye kumbwira. Ese ubu ngewe utangiye kunjyana twa dusore dutinya abakobwa? None se si byo urimo gukora ahubwo? Nese kukubaza ngo wariye saa sita, ibyo hari ikibazo kirimo? Nariye se nibyo bagombaga kumbwira? Reka reka. Rega buriya wenda ngenda nko kumbwira wenda ngo urankunda n'ibintu. Ngenda nagwaye. Wowe ugoye se? Nyine mama yarantumye kugura agahunga yari hepfo kuri butike. Oya. Oya, mama. Ahubwo reka ngende njye kukagura, nadusanga bakinze bakaza kunkubita. Ninde se uragukubita? Mama araye yashobora kuza kunkubita rwose. Ntabwo aragukubita. Reka ngende. Oya. Reka ngende.